Twongeye kubasuhuza mwe mukomeje gukurikirana gahunda z'ibiganiro bya One Nation Radio ndetse na Rwanda Abroad. Ibi bikaba ari ibitangazamakuru byo muri Amerika bivuga kuri diaspora nyarwanda, ku mibereho y'abanyarwanda muri diaspora zitandukanye, haba muri Amerika, haba no ku yindi migabane itandukanye. Kuri uyu munsi rero mu kiganiro Ukuri Iwacu tugiye kuganira ku migendekere n'imyiteguro uko abanyarwanda biteguye amatora agiye kuzaba amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'amatora y'abagize inteko ishinga amategeko, amatora y'abadepite. Uyu akaba ari umwanya mwiza rero tujye kuganira n'abanyarwanda batuye mu bihugu bitandukanye byo ku migabane yo muri Australia ndetse na New Zealand ndetse n'igihugu cya Singapore. Twagize amahirwe rero yo kubana na nyakubahwa ambasaderi Uwihanganye Jean de Dieu, akaba ari ambasaderi w'u Rwanda muri Singapore, ariko akaba ari na ambasaderi uhagarariye ibindi bihugu birimo Australia ndetse na New Zealand. Ngira ngo twabanza tukabaha ikaze mukanatubwira abatumirwa turi kumwe bari muri kino kiganiro. Ikaze cyane nyakubahwa ambasaderi. Murakoze cyane Richard, namwe turabashimiye kuba mwabonye umwanya wo kuganira n'abanyarwanda bari muri iyi migabane Aziya na Pasifika. Nubwo ni ukuvuga ibihugu cyane cyane Singapore, Australia na New Zealand. Turabashimiye cyane kuba mutanze umwanya kugira ngo tubone uko tubwira abanyarwanda batuye muri ibi bihugu uburyo bazitabira igikorwa cy'amatora ya Perezida wa Repubulika n'abadepite. Ngira ngo abatumirwa bari hano ndabareka baze kwivuga kuko bose ni bakuru, kandi mwari mwabatumiye, hanyuma noneho dukomeze ikiganiro. Murakoze. Okay. Ngira ngo mwatangira, tureka duhere kuri Renatus. I think you're muted, Renatus. Unmute yourself. Mbabarije ubuturage buba bwankurikiye. Nitwa Renatus Murindangabo, mperereye mu ntara ya Queensland, Australia, aba mpagarariye community y'abanyarwanda batuye hano. Okay, twakomereza kuri Hannington. Mwiriwe mwese, baje kubasuhuza. Nyakubahwa ambasada nawe ndagusuje. Nitwa Hannington Kizungu, nkaba ari perezida w'abanyarwanda batuye muri New South Wales state irimwe muri Australia. Okay, twakomeza kwa Sangwa Eric. Mwiriwe mwese, mwaramutse bitewe n'amasaha muriho. Nitwa Sangwa Eric, nkaba ndi perezida w'abanyarwanda hano muri New Zealand. Murakoze, nizeye ko turagira ikiganiro cyiza. Okay, hanyuma Juliet. Muraho, nitwa Juliet Mushabe, nanjye nkaba ndi mbarizwa muri Western Australia, nkaba ndi umwe mu bagize komite ya hano muri Perth. Okay. Patrick. Nanjye ndabasuhuje, nitwa Patrick Tunga, nkaba ndi muri Victoria, nanjye mpagariye abanyarwanda batuye muri uyu mujyi. Murakoze. Okay, hanyuma Shira. Muraho, nitwa Umwari Sila, mba muri New South Wales, Australia. Njye natumiwe nk'umujene urubyiruko ruzatora bwa mbere uno mwaka. Okay. Turabashimiye cyane kuba mwese, ngira ngo mwese mwamaze kwivuga. Reka noneho duhe ijambo nyakubahwa ambasaderi, mwatubwira imyiteguro imeze gute, ese imiterere y'ibi bihugu bimeze bite, mwiteguye gute by'umwihariko aya matora agiye kuba? Murakoze. Nk'uko navuze, mu bihugu ambasade y'u Rwanda ifite icyicaro muri Singapore ireberera, harimo Singapore, Australia na New Zealand. Imyiteguro imeze neza. Twavuga ko twanayirangije, ibisabwa byose byarakozwe muri ibihugu byose uko ari bitatu, uretse ko wenda hari n'abanyarwanda batuye mu bihugu byegereye ibi ngibi bazaza gutorera ku biro by'amatora bibegereye, ariko abiyandikishije kuri lisite y'amatora kugeza ubu bagera muri hafi 431.
tukaba dufite ibiro by'itora bitandatu muri bihugu byose, harimo Auckland ni muri New Zealand, hakaba Perth akaba ari muri Western Australia, hakaba Melbourne akaba ari muri state ya Victoria, tukaba dufite Sydney muri state ya New South Wales, hanyuma na Brisbane muri state ya Queensland. Ibyo ni muri aho hose mvuze hazaba hari ibiro by'itora, kandi byamenyeshejwe abanyarwanda. Ngira ngo mu batumirwa ufite abayobozi ba communauté baragenda bakubwira ibikorwa bakoze, aho biri, ndetse no kubwira wenda baba batabizi neza, kongera kubabwira za adresse n'aho bizabera. Ariko imyiteguro yarabaye, yarakozwe kandi igeze kure, kandi ngira ngo n'abanyarwanda aho tuganirira bakubwira ko biteguye igikorwa cy'amatora. Amatora rero nk'abandi bose n'abanyarwanda batuye mu mahanga azaba ku itariki 14. Ndetse buriya tugira agashya kwa abanyarwanda batuye muri igice cya Asia na Pacifica, nibo bazatora bwa mbere. Ngira ngo nka New Zealand igihe bazatangira gutora tariki ya 14, nibo ba mbere bazaba batoye mu banyarwanda bose, kuko niho babyuka kare, niho bizaba bakiri kare ku isi yose. Ubwo ni umwihariko, nibo banyarwanda bazatangiza amatora ya perezida wa repubulika n'abadepite, n'abandi bo muri Australia bakurikiraho, yaba muri New South Wales, yaba muri Victoria cyangwa n'ahandi. Usanga bazaba bari imbere y'abandi banyarwanda kugira ngo bitangire. Ariko muri rusange turiteguye, kandi turashimira abanyarwanda, abayobozi cyane cyane ba za communauté bafashe muri ibi bikorwa byo gutegura uburyo amatora azakorwa. Hanyuma muri Singapore nta banyarwanda benshi, ibiro by'amatora biri muri ibyo bihugu bindi bimeze gute? Nk'uko nabivuze, dufite ibiro by'amatora, dufite n'ibiro by'itora muri Singapore. Ubwo ni iyo gatandatu muri nuza yose. Muri Singapore hari abanyarwanda, nubwo atari benshi, ariko barahari, nabo bazaza gutora, bariteguye. Hari n'abanyarwanda bamwe bari mu bihugu by'abaturanyi nka Malaysia, nka Thailand, bahisemo kubona ko hano ariho hafi baza gutorera, biyandikishije ku biro by'itora bya hano. Nabo barahari, bazaza gutorera hano, nubwo wenda bari ko tutareberera cyane, ariko abanyarwanda bo babemerewe kujya ahantu ari hose hari ibiro by'itora. Okay. Hanyuma reka tujye kuri communauté z'abanyarwanda bari muri ibi bihugu. Reka duhere wenda nko kuri Patrick, mwebwe imyiteguro bimeze bite? Ni iki mushishikariza abanyarwanda? Muhura mute? Ni iki mwatubwira ku bijyanye n'imyiteguro? Nk'uko ambassador yabivuze, natwe imyiteguro imeze neza. Icyo twabanjirijeho ni ugushishikariza abantu kwiyandikisha, kuko nicyo cyari ngombwa, kugira bazasohoke ku malista hakiri kare. Ikindi cyakurikiyeho ni ukugira ngo abantu bose batari gutora bwa mbere bamaze kwiyandikisha biyimura, kuko twasanze ari abantu benshi baba bacyanditse mu Rwanda, kugira ngo bose babe biyandikishije hano Melbourne. Ikindi ni abantu kubasaba abataragira ibyangombwa nabo bakiyandikisha kugira tubafashe, kuko twasanze ari abantu benshi baba bafite ubushake bwo kuzatora ariko batarabona ibyangombwa. Mu gukorana na ambasade, turabizi ko azaba ama consular cards, so twasabye nyine kugira bose bagende biyandikisha. Ikindi ni kugira gushishikariza volunteers kugira ngo tube twiteguye, turi gutegura amanama, dutegura umunsi ukuntu bizagenda. Ikintu cya nyuma navugaho no gukonfirma polling site. Twamaze kuyikonfirma, twamaze kuvugana nabo ku buryo tuzajya kuhasura next week, icyumweru kigiye gutangira, no kuwa gatandatu mbere y'itora ku cyumweru. So muri makeya imyiteguro imeze neza, abantu bamaze kwiyandikisha, bariteguye, barategereje, byose bikomeye. Nabonye iyi state yanyu ya Victoria iri mu majyepfo y'Iburasirazuba, niko bimeze cyangwa? Niragaze. So dufite intara ya Victoria n'umujyi wa Melbourne, niyo abanyarwanda benshi, ariko twashishikarije abantu bose. Dufite group ya WhatsApp, tubohereza ama message, twababwira nabo bakagira abandi. So ibintu bimeze neza. Okay.
hanyuma Hannington mwebwe mwatubwira muri New South Wales, ho imyiteguro imeze gute, ni ibiki mwakoze, mwiteguye mute? Murakoze. Nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, natwe twariteguye. Twatangiranye no kubwira abantu kwimura, kuko ntabwo aribwo bwa mbere tugira amatora. Twagize amatora ya perezida mu 2017, tugira ay'abadepite mu 2018. rero ntabwo aribwo bwa mbere, ariko nyuma yaho uretse ko umubare w'abanyarwanda wakomeje kugenda wiyongera, so twashishikarije abanyarwanda kwimura kuri lisiti y'amatora. tugira n'ikindi cyiciro cy'abantu bashyashya bazatora, cyane cyane urubyiruko. Tubasaba ko abadafite ibyangombwa basaba consular card barapurayinze. So ibintu byose birateguye neza. Twashatse aho tuzatorera harahari, ku buryo twashatse ahantu hari security, tumva tumeze neza, ku buryo umuntu iyo agiye kwinjira muri horo aca kuri security ikamubaza aho ajya, akasiga n'umwirondoro we, kugira ngo niyinjire imbere, kuko tugire security y'amatora yacu ari nta kintu kiduhungabanya. Kandi nabwo na polisi irabizi ko tuzatora, ku buryo tugize ikibazo nangwa dushobora kwitabaza umutekano w'igihugu. Okay, ukomeje ku kintu cy'abanyarwanda bazatora bwa mbere, dufite Shira Umwari, wowe uzatora bwa mbere, ibyumvo byawe ni ibihe kuba uzatora bwa mbere muri uyu mwaka? Ndi excited cyane. Ni ibyishimo byinshi cyane, kuko urumva ntabwo nabashije gutora 2017 kuko nari nkiri umwana, ariko kugira ngo mbashe gushyiramo ijwi ryanjye, si perezida wenyine, no kugira ngo mu nteko tubashe gushyiramo abantu bashoboye kandi bazaduteza imbere, ni ikintu numva cy'agaciro cyane. So ndishimye, ndi excited, I'm honored. Yeah. Uri muri New South Wales, ese ubasha gukurikirana ibikorwa byo kwiyamamaza biri kubera mu Rwanda? Yego, tubikora online, ariko tugerageza kugira ngo ibibera mu Rwanda natwe tubashe kuba turi updated, kugira ngo ibihe bitadusiga. Ariko nanone tunamenye imigambi y'abayobozi n'abari kwiyamamaza, icyo baba batugenera, kugira ngo natwe nitujya gutora tuzabashe gutora abayobozi bakwiye. Okay, murakoze cyane abakomeje gukurikirana One Nation Radio ndetse na Rwanda Abroad, ibitangazamakuru bibagezaho amakuru y'abanyarwanda muri diaspora. Turi kuganira ku myiteguro y'amatora agiye kuba mu bihugu bya Australia, New Zealand ndetse na Singapore. Tukaba twagize amahirwe yo kubana na nyakubahwa ambasaderi wihanganye. Turi kumwe rero na Renatus, wowe uri muri Queensland. Mwe mufite n'uburyo mu bukoresha bwo kubwira abanyarwanda haba mu bitangazamakuru by'aho ngaho muri Australia. Watubwira mwebwe uko imyiteguro mumeze aho ngaho, Renatus? Urakoze cyane Richard. Ngira ngo nanjye mpereye kuri bagenzi banjye na ambasade byavuze, ntabwo njya kure yabo. Imyiteguro mu by'ukuri irarimbanyije nk'ibisanzwe nk'ahandi hose. Bamaze kubona aho tuzatorera, twamaze kubimenyesha abazatora, babanje kubamobilizinga kwiyandikisha, barabikoze. N'abatari babishoboye twabashe kubafasha. Ngira ngo ubu ngubu igisigaye ni wa munsi nyirizina w'itora. Nk'icyo wari ukomojeho rero, mu by'ukuri nibyo koko, na n'ubu ngubu ndi kuri radiyo nagomeje mbivuga mbibakangurira, nta nubwo ari muri Queensland gusa, ni muri Australia hose. Turi kubabwira yuko tariki 14 hazaba hari amatora. Nkabibutsa yuko bagomba gukurikirana amabwiriza agenga amatora, aho bazatorera, amasaha. Of course iyo narayamenye kuko nabashije kujya mu mahugurwa ya NEC, so nkagerageza kubibabwira kugira ngo babyumve, bagitegure, kugira ngo ejo hatazagira ucikanwa. So tugerageza rero kubikora mu ngeri zose. Iyo tuje kuri radiyo, Patrick yabikomojeho, dufite amagurupe WhatsApp
dufite za Twitter, ibi byose ni ibintu tugezaho tukanabitwitinga, hanyuma bikaba byafasha abantu kugira ngo bitabire, kandi ngira ngo nk'uko ambasada yabivuze, ngira ngo uno mwaka Australia ishobora kuba igiye kugira abatora benshi ugereranyije n'imyaka yatambutse yabayeho, so bivuze yuko ari ikintu navuga cy'agaciro kanini cyane. So ndibaza yuko ntabwo najya kure yabo cyane, ni ibyo ngibyo tumaze gukora kandi twiteguye gutora. mu biganiro mukora mubona abanyarwanda babisobanukirwa, hari ibyo babasha kubabwira, hari ibitekerezo mubona iyo muri gukora ibiganiro, ukanatugenda n'ibyo biganiro aho mubikorera, buryo mumenyekanisha ayo makuru muri diaspora nyarwanda? Urakoze cyane. Ubundi dukorera kuri radiyo yitwa FOIB FM. Ikiganiro gitegurwa na Hobe Australia. Hobe Australia itegura ikiganiro cy'ikinyarwanda gusa, bitavuze ko tudashaka kuzana n'umutumirwa w'umunyamahanga, ariko tugasobanura mu kinyarwanda. So iherereye mu mujyi wa Brisbane. Mu mujyi wa Brisbane ni radiyo imaze imyaka igera kuri 60 ishinzwe, ikaba ikorerwaho n'ibihugu bigera muri 54, ubwo harimo n'ikinyarwanda. Muri Afurika ni twebwe ba mbere dukoresha ururimi rw'ikinyarwanda, abandi bavugisha ubwo n'icyongereza n'izindi ndimi zabo, Spanish, Gikoreya n'ibindi byose, ariko ikagira na porogaramu y'icyongereza kuko ifite digital, ikagira na FM. Ni ukuvuga ngo rero tugira feedback ziraba, nk'iyo turi kuri radiyo tuba dufite umurongo wa telefone, tuba dufite za WhatsApp, baratwandikira kenshi batanga feedback ku bibazo bitandukanye tukaba twabasobanurira. Okay, murakoze cyane. Hanyuma Juliet Mushabe, mwebwe imyiteguro imeze gute aho ngaho muri Perth? Murakoze cyane. Imyiteguro irimo iragenda neza nk'uko bagenzi banjye bambanjirije babivuze. Ni igikorwa twese tuzitabira twishimiye, kubera yuko amatora y'ubushize mu by'ukuri hitabiriye abantu bakuze, nta bana batoya bari barimo, ariko ubu ngubu dufite urubyiruko rwinshi cyane rwiteguye, ruri excited gutora. Buzaba ari bwo bwa mbere. Yego bagize bamwe ibyangombwa, bagiye bagiramo ibyangombwa, kugira ibibazo by'ibyangombwa, ariko baraborohereje, bababwiye, baberetse uburyo bazatora, nyine bajya kuri lisiti bagatora bitabagoye. Ibyo byarakozwe. Ngira ngo ndizera ntashidikanya ko dufite umubare munini cyane, ngira ngo kurusha yenda izindi states, niko mbibona, mbona imibare yacu yose iri hejuru. Ikindi cya kabiri gisa nkaho gitandukanyije n'ibyo bagenzi banjye bavuze, ni uko twebwe twashyizeho gahunda y'umunsi wose. So nk'abafite nk'akazi ntibizabuza gukora akazi, bazakora akazi, ariko bave no ku kazi bagende bajye mu matora. So rero ndumva biri ku murongo mwiza rwose, twizeye ko bizagenda neza. Hanyuma aho ikibazo cy'ubukonje nta mbogamizi kizatera? mwe muri mu bukonje, nta kibazo bizatera? wenda mwiteguye mute wenda guhangana n'utubazo nk'utwo twavuga utwo ari two twose? Mu by'ukuri ubukonje burahari ni bwinshi, ariko nta kibazo bizatera, kubera yuko ahantu twateguye kuzatorera ni ahantu n'ubundi dusanzwe dukoresha, ku buryo hari pakingi, abantu bose bafite amamodoka. So pakingi iri iruhande rw'aho tuzatorera, so abantu kuza bava mu modoka bahita binjira batora. Rero ndumva nta kibazo twebwe tuzahura nacyo, nta mbogamizi mu by'ukuri tubona twebwe tuzahura nayo. Kandi turimo turagerageza kubwira abantu bose ku masaha atandukanye, kuko bazabyumva, uko bazumva bafite ayo masaha, kuko abazaba bashinzwe kuba barimo gutoresha bo bazaba bari umunsi wose. Mu by'ukuri nta kazi bazaba barimo, bazaba bari umunsi wose, ku buryo bitazagorana. Okay, turabashimiye cyane. Reka tugaruke kwa nyakubahwa ambasada. Ese hari imbogamizi wenda abanyarwanda bahura nazo mu bikorwa bitandukanye bisanzwe bitabira bate? Niba hari imbogamizi muzikemura mute? Sinzi niba twumvishe abo muri New Zealand. New Zealand. Eric. Okay. Murakoze cyane kumva ijambo.
Felix Sangwa nk'uko nabibabwiye mpagarariye kominote ya New Zealand. Imyiteguro twariteguye natwe, twashishikarije abantu kwiyimura kuri lisite n'abakiri batoya ari ubwa mbere bagiye gutora bujuje imyaka. Twababwiye uko babigenza kugira ngo biyandikishe. Mu by'ukuri urebye byose byagenze neza. Twiteguye mu minsi mike nko muri kino cyumweru cyangwa ejo ni kuwa mbere tuzaba twakiriye ibikoresho bijyanye n'amatora tuzakoresha. Twabukinze sale aho twafashe yitwa community Waitakere Community Trust, ni imwe muri sale za Auckland City Council. Abaturage bacu turushaho kubashishikariza dukoresheje cyane cyane social media cyangwa se kubahamagara, ko biba byoroshye kubera ko abenshi batuye begeranye, abatuye hano mu mujyi wa Auckland. Noneho aba Hamilton nabo kubera ko harimo urubyiruko nyine bafite ukuntu nyine nabo duhita tubakominika, tukabamenyesha, tukababwira tuti igikorwa tugiye gukora bakabyumva. Mbese mu by'ukuri rero hari imijyi itatu y'ingenzi, hari Auckland, Wellington na Hamilton. Abo bose bazaza gutorera muri Auckland. Noneho mobilisation irakomeje, kubera ko ari twebwe ba mbere tuzatora ku isi mu matora ya perezida wa repubulika. Turabyiteguye neza. Mbese twari turi no kwaka ishusho ya dekorasiyo, se twadekora bimeze gute kugira ngo ibintu bizarusheho kugenda neza. Nyine hamwe na ambasade barakomeza babidufashe, baduhe ishusho, mbese baduhe ka design ko kuzagira ngo ibintu birusheho kugaragara neza. Mu by'ukuri rero abaturage nyoboye bakaba barampaye n'ubutumwa, abandi bamwe banyandikiye bambwira n'icyo bifuza ku bayobozi bazatorwa. Barambwira bati turi kumva mu Rwanda hari cost of living iri kuzamuka cyane, kandi wenda imishahara y'abakozi itari kuzamuka. Icyo gihe ngo mwadusabira ambasaderi akatubwirira nyakubahwa perezida wa repubulika akagira akantu yongeraho, kubera ko akenshi iyo bohereje amafaranga, abaturage bane iyo bohereza amafaranga mu Rwanda, iyo dolari ryazamutse cyane ubwo ifaranga ryacu riba ryaguye. Mbese ukabona mbese iyo wohereje amafaranga makeya ukareseva amafaranga menshi y'amanyarwanda, ifaranga ryacu mbese riba ryaguyeho gatoya. Donc bantumye ngo mbasabire ambasaderi ababwirire nyakubahwa perezida wa repubulika umukandida uzatorwa, mbese niba igiciro cyo kubaho cyagabanuka, mbese niba ibiciro by'amazu byagabanuka, mbese niba hari icyo bafasha abaturage ba diaspora, ndetse mu buryo bwo kuborohereza inguzanyo mu mabanki. Se wafata inguzanyo mu Rwanda ukora hano, uburyo bwo kwishyura. Ese ibyo bintu byose nyine bantumye ngo mbibwire ambasaderi azabitugereze aho bigomba kujya, abazatorwa yaba mu nteko ishinga amategeko yaba perezida wa repubulika. ngira ngo arabyumva, araza kubitubwira. ahubwo tubwire, hari ikinyuranyo kinini cyane hagati y'aho muri New Zealand no mu Rwanda, haba amasaha, haba imiterere y'igihugu. Abanyarwanda babasha kwitabira, nubwo ikinyuranyo wenda tuvuge iminsi umwe muba muri imbere cyane ugereranije no mu Rwanda. Mubasha kwitabira, wenda reka tuvuge nk'iminsi nk'ejo ejo bundi yabayeho kwibohora, mukabasha gukora ibikorwa kimwe n'abanyarwanda. wabitubwiraho? Ejo ntabwo twabashije kwitabira kwibohora. Icyo twakoze, twitabiriye ibiganiro byabaye online, nk'ikiganiro cyabaye ejo kiyobowe na nyakubahwa Charles Kayonga, twaracyitabiriye. Ariko turi gutegura umunsi wo kwibohora
ku buryo wenda uzaba uri kombine n'undi munsi umwe wenda nk'umuganura, ku buryo tuzabigira big event, tugatumira n'abayobozi ba hano. Iyo tubatumiye baritabira cyane cyane rwose, abo muri guverinoma turababona benshi baraza. Turagira ngo tuzabitegurire rimwe, mbese bibe bifite sembole nini cyane, hanyuma dufite n'itorero, hanyuma noneho twerekane, tugaragaze umuco. Ikijyanye n'amasaha hano, ukurikije n'amasaha yo mu Rwanda, turi imbere y'amasaha 13, ubwo turi imbere hafi igice cy'umunsi wose. Niyo mpamvu tuzatora mbere, tuzatangira gutora hano saa 2 kubera ko turi muri winter, mu bukonje. Bujya gucya iyo saa 1 haba hakiri nijoro, niyo mpamvu twabishyize saa 2. Noneho saa 2 tuzatangira gutora, ubwo ngubwo bizaba bibaye saa 4 z'ijoro zo mu Rwanda. Noneho abaturage twarabashishikarije bose bazaza gutora, barahazi, kandi n'ibiro umuntu wese yagira access, donc byegereye buri wese muri uko mwayene nyine, buri muntu wese yakwaccessinga kuri ibyo biro by'itora nta kibazo. Abazaturuka kure Wellington twashyizeho uburyo bwo kuzajya kubafata kuri aeroport, hanyuma bakaza bagatora, hanyuma bamara gutora umuntu akaza kongera akabajyana kuri aeroport, bakongera bagataha. So turabashimiye cyane. Uyu yari Eric Sangwa, akaba ari umunyarwanda uhagarariye abandi mu mujyi wa Auckland, akaba ari muri New Zealand. Akaba rero yatubwiraga imyiteguro y'amatora muri kino gihugu. Turi kuganira ku bijyanye n'imyiteguro y'amatora haba muri Australia ndetse na New Zealand ndetse na Singapore. Twagize amahirwe yo kubana na nyakubahwa Jean de Dieu Uwihanganye, akaba ari ambasaderi w'u Rwanda muri Singapore, aho ari kutubwira imigendekere n'imyiteguro y'amatora muri bino bihugu ahagarariye. Turi kumwe kandi na Shira Umwari, akaba ari umunyarwanda uzatora bwa mbere, ari muri New South Wales. Turi kumwe na Eric Sangwa, nkuko nari maze kubibabwira, ari muri New Zealand. Turi kumwe na Hannington Kizungu, akaba ayobora kominote y'abanyarwanda muri New South Wales muri Australia. Turi kumwe na Renatus Murindangabo, ari muri Australia mu mujyi wa Queensland. Turi kumwe na Juliette Mushabe, nawe akaba yaje ahagarariye Ernest, perezida wa kominote y'abanyarwanda muri Perth ni muri Australia, hamwe na Patrick Tunga, akaba ari muri Victoria, iyo ni intara yo muri Australia. Hanyuma reka tugaruke kuri mwebwe nyakubahwa ambasaderi, mwatubwira niba hari imbogamizi mujya muhura nazo wenda mu myitegurire wenda y'amatora, niba hari ibyo mwabasha guhura nabyo umwaka ushize, mu myaka yashize muri 2017, n'ibyo muri gutegura wenda guhangana n'izo mbogamizi zitandukanye. Murakoze. Uyu mwaka muri iki gihe cy'aya matora tugiye kugira, yaba amatora ya perezida wa repubulika, yaba amatora y'abadepite, imbogamizi ntabwo zabaye nyinshi nk'uko ngira ngo abayobozi ba kominote babisobanuye. Ni n'umwaka wa mbere ngira ngo abantu batuye muri iki gice cy'isi bazaba ari benshi, abanyarwanda bazatora ari benshi. Ubwa mbere bazatora ku buryo bungana gutya muri buri state. Abiyandikishije bagiye bagira record ku buryo budasanzwe. Ni ikintu cya mbere cyo kwishimira. Ngira ngo Australia ubwayo ni continent ubwayo, ni nini. Australia ni nini cyane, ni igihugu kinini. Ni nayo mpamvu wumva hariho ibiro by'amatora bitandukanye kuri buri ntara. Ariko ubu ni intara ubwayo nayo usanga, nubwo wenda tuvuga ibiro by'amatora biri muri Brisbane, usanga Queensland nayo ari nini cyane ku byo n'u Rwanda inshuro nyinshi. Ariko buri muyobozi wa community uko bari hano bagiye bashyiraho ingamba z'uburyo bizakorwa, kandi bikazakorwa neza. Imbogamizi yonyine yabayemo niyo Juliette yavuze, ibijyanye n'ibyangombwa. Abantu bari basanzwe batarabona ibyangombwa byuzuye, bakiri mu nzira zo kubishaka, ariko hagiyeho uburyo bwo kuborohereza. Ambasade ubwayo yari yashatse uburyo bwo kubanza kubakorera ibarura, bariyandikisha. Hanyuma nyuma yaho komisiyo y'amatora yo mu Rwanda yerekana uburyo dushobora gukoresha za consular card kugira ngo abanyarwanda bakiri muri iyo nzira yo kubona ibindi babashe kugira
uburenganzira bahabwa n'itegeko bwo gutora, kandi ibyo nabyo byarakozwe. Abanyarwanda benshi bariyandikisha, baranoroherezwa, biraba. Habayeho no kubafasha kwihinduza, kuko abenshi babaga baratoreye mu myaka yashize, baratoreye mu bindi bihugu, mu bindi bice. Ibyo byose byarakozwe. Imbogamizi ntabwo zabaye nyinshi. Abayobozi ba community dufite, abo ufite hano muri iki gihe urabibona, abenshi ni n'abajene bakora akazi keza, bakoze akazi keza, ku buryo imyiteguro y'amatora rwose muri iyi region, muri Australia, muri New Zealand, muri Singapore iteguye neza, iri ku murongo. Nk'uko abantu babivuga ngo gutora mu Rwanda ubundi ni ubukwe, igisigaye ni umunsi w'ubukwe gusa. Urumva twe tuzatangira kubujyamo mbere y'abandi banyarwanda bandi bose bo ku isi, tuzabuganiraho mbere. Hanyuma abanyarwanda baba muri ibyo bihugu bari mu bihe byiciro? Abanyeshuri, n'aba businessmen or women, bari mu bihe byiciro ugereranije? Njyewe n'abayobozi ba community baraza kubabwira, ariko benshi ibyiciro byose birahari. Abenshi baratuye, hari abatuye benshi bagiye babyara abana. Dufite abanyarwanda bazatora bwa mbere benshi bakiri batoye. Ibyo Juliet yahoze gusobanurira ko mu myaka yashize abenshi batoye bari abantu bakuze, ariko ubu ngubu tukaba dufite abanyarwanda bakiri batoya bazaba batoye bwa mbere, abo Shira ahagarariye benshi bazakora. So hariho abenshi baratuye muri Australia, muri New Zealand, ariko dufite na bakeya. Abanyeshuri ngira ngo ntabwo ari benshi cyane, ukurikiye uko ibihugu biteye, ntabwo bigira abanyeshuri b'abanyarwanda benshi. No muri Singapore abanyeshuri twari dufite bararangije, igihe cyo kurangiza umwaka bazabasha gutorera mu Rwanda. Abenshi bazatora n'abanyarwanda batuye muri ibi bihugu, bari mu ngeri zitandukanye, abasheshe akanguhe, abakuze, ababyeyi, urubyiruko batoye bwa mbere. Izo ngero zose zirahari nyine, nk'izigaragaza nka community y'abantu batuye. Hari ikibazo Eric Sangwa wo muri New Zealand yarabajije, ariko reka nongere nkibaze mu bundi buryo. Muri mu gihugu kirimo iterambere cyane, igihugu isi yose ihangaho amaso ivuga ko gitera imbere cyane, u Rwanda twifuza kuzaba nka Singapore. Ese mubona bishoboka? Ese wenda ubijyanirane n'amatora, ni iki mwiteze ku mubano w'u Rwanda n'ibyo bihugu? Ni iki mwumva wenda umubano wanyu u Rwanda n'ibi bihugu nka Singapore, ni iki twabigiraho? Ni iki mufasha wenda kuba muri aho gishobora kujyanwa mu Rwanda ku buryo cyazafasha ku bayobozi bazatorwa? Dufite umubano mwiza, dufitanye umubano mwiza n'ibihugu byose uko ari bitatu. Dufitanye umubano mwiza na Singapore, dufitanye umubano mwiza na Australia, dufitanye umubano mwiza na New Zealand. Nk'uko wari ubajije, ngira ngo cyane cyane Singapore ni naho nyine dufite icyicaro, ambasade. Dufitanye umubano mwiza cyane cyane ushingiye mu guhanahana amakuru no kwigiranaho. Hari ibyo tubigiraho, ariko hari n'ibyo nabo batwigiraho. Umubano wacu ushingiye ku ngamba zikomeye zihari. Abayobozi bakuru b'ibihugu barasuranye. Umukuru w'igihugu, minisitiri w'intebe hano yasuye u Rwanda. Ni nacyo gihugu cya mbere yagiyemo muri Afurika. Mu myaka yose yamaze, igihugu cya mbere yagiyemo muri Afurika cyari u Rwanda. Hanyuma n'umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda, nyakubahwa perezida wa repubulika, nawe yasuye Singapore inshuro nyinshi. Ariko hejuru munsi yabyo harimo ubufatanye n'umubano mu bice byinshi by'igihugu, yaba mu bijyanye n'imari, yaba mu bijyanye n'imyubakire, gukora imijyi, yaba mu bijyanye n'uburezi, yaba mu bijyanye n'ubuzima, yaba mu bijyanye n'umutekano. Umubano umeze neza. Umubano kenshi usanga ari amasezerano abantu basinyana atanga uburyo ibigo bitandukanye byigiranaho uko bikora akazi neza. Ndavuga nk'umujyi wa Kigali kwigira ku mujyi wa hano muri Singapore, uko umuntu akora imijyi neza, cyangwa se muri Singapore nabo bakarebera ku byo mu Rwanda. Cyangwa se mu bijyanye n'uburezi, Singapore ifite uburezi bwiza ku rwego rw'isi. Mu minsi yashize twari dufite minisitiri w'uburezi w'u Rwanda hano muri Singapore, yahuye na minisitiri w'uburezi muri Singapore, baganira ku byo bashobora kwigiraho
iby'u Rwanda bakugera kuri Singapore n'uburyo u Rwanda narwo ibyo rwagezeho, ibyo byose birahari kandi abantu babyigiraho kandi biradufasha mu kugenda dutera imbere uko tugenda dutera imbere. Ubwo rero abakandida bari kwiyamamaza, yaba biyamamaza ku mwanya wa perezida wa repubulika cyangwa biyamamaza ku mwanya w'abadepite, icyo tubasaba ni ugukomerezaho, kuko mu byo biyemeza harimo no gukomeza ububanyi n'amahanga, kuko biri mu ntego ikomeye y'igihugu, no gukomerezaho aho byari bigeze kandi bigakomeza bikagenda neza, yaba abari ku mwanya wa perezida wa repubulika nabo mu badepite, kuko bose barabishinzwe. Icyo Eric yavuze birumvikana, hariho n'umwanya abakandida ubwabo babona wo kuganiriza abaturage, abagiye babikora. Twebwe nka ambasade dufite inshingano yo korohereza abakandida bose kugera ku banyarwanda batuye muri ibi bice. Abashobora kuza bakagera hano baba bashobora kwiyamamariza muri ambasade hano, ariko n'abandi bakoresha uburyo bundi nko kugera ku baturage ku buryo bw'ikoranabuhanga. Icyo dukora ni ukuborohereza. Bazi mwumva mu bitangazamakuru byo muri Australia bagenda bahostinga abakandida batandukanye, ariko n'abanyarwanda nabo bari muri Australia tubashishikariza gukurikirana uburyo abakandida mu Rwanda biyamamaza, ko cyane cyane ubu ngubu bikorwa ku rwego rw'ikoranabuhanga. Ndatekereza neza rero ko ibyo bitekerezo Eric yavugaga n'icyo avuga ati tuzatora ariko dutegereje ku bakandida bacu yuko bagira icyo bahindura. Ntekereza ko nabyo bazabyumva kandi bizakorwa. Okay. Hanyuma reka twongere tuganire n'abayobozi ba za community nyarwanda muri bino bihugu. Mugende mutubwira n'ubuhe butumwa muha abanyarwanda. Reka duhere kuri Shira, wowe uzatora bwa mbere, hari abanyarwanda benshi bazatora bwa mbere, n'ubuhe butumwa uha abanyarwanda muri rusange, by'umwihariko abazatora bwa mbere? Abanyarwanda badukurikiye, u Rwanda ni urwacu, ni twebwe dukwiye kuba turi kururwanirira. Bakunda kumbwira ngo abandi bari kubyina bavamo, so niba udukurikiye munyarwanda munyarwandakazi, itariki ni 14 z'ukwa karindwi. We hope to see you there. Okay. Urakoze cyane. Reka tujya kuri Eric Sangwa, uri muri New Zealand. Ni igihugu kiri kure cyane y'u Rwanda, ariko ni icyo ubwira abanyarwanda bari aho kure, ariko bagomba kwerekana nabo uruhare rwabo mu iterambere ry'u Rwanda. Icyo tubabwira ni ugutora kandi bagatora neza. Kugeza ubu twagiye tubona amashyaka atandukanye afite imigabo n'imigambi itandukanye, byose ni byiza, ariko bakareba ibyiza kurusha ibindi, noneho bakaba ari byo batora, bakaba ari byo bashishoza. Gutora byo ni ibyabo, ariko bagashishoza bakareba, bakavuga ati ibyo, dore imigabo n'imigambi, dore ibizorohereza abaturage, dore donke ibizubaka igihugu. Ibyo byose nyine bakabibona, barakurikira cyane amakampeni yo kwiyamamaza yose barayakurikira, noneho tukababwira tuti muzatore neza, cyane cyane gukurikiza amabwiriza rwose. Ni abaturage beza, gukurikiza amabwiriza. Urupapuro rw'itora dufite utuvideo, bagiye batwohereza utuvideo twinshi nyine tugaragaza uko gutora, ndetse gutora neza, hamwe no kutica urupapuro rw'itora, mbese ugatora ariko ijwi rigatambuka. Okay. Ijwi ryawe. Turabashimiye cyane Eric Sangwa muri New Zealand. Reka tujye kuri Hannington Kizungu. Mwebwe ni ubuhe butumwa mugenera abanyarwanda muri ibi bihe abanyarwanda twitegura amatora? Ubutumwa natanga ni uko abanyarwanda bose itariki 14 bose bazazinduka kare, bakajya bose gutora, bagatanga ijwi ryabo ku mukandida bifuza. Kandi ikindi nacyo wenda nababwira ni uko abantu b'abadesipora tuba hanze twahawe n'amahirwe n'igihugu cyacu, kugira ngo natwe tugire umusanzu wacu mu gutora perezida ukuriye igihugu cyacu cyo dukomokamo. So rero icyo nababwira ni uko bose bazaza, tuzi ko turi intara 6 twemewe,
twahawe ubwo burenganzira twisanzuye, tujya mu Rwanda twisanzuye. Rero reka twese tuzahaguruke kare, tuzabyuke kare, duhaguruke tugende dutore umukandida twifuza kugira ngo igihugu cyacu nacyo gikomeze gutera imbere, kuko ubu aho tuba turi hose tugira ishema yuko duturuka mu Rwanda kubera aho igihugu cyacu kigeze. Rero twese reka tuzahaguruke dutange ijwi ryacu ku mukandida twifuza, hanyuma ubundi dukomeze igihugu cyacu kibe cyiza. Murakoze cyane Hannington Kizungu. Reka tujye kwa Renatus Murindangabo. Mwebwe n'ubuhe butumwa bwihariye mugenera abanyarwanda? urakoze cyane. Natwe ngira ngo ubutumwa bwihariye tugenera abanyarwanda ari abari aha ngaha n'abari mu Rwanda n'abandi bari hirya no hino ku isi, ni uko u Rwanda ni igihugu ubu ngubu iyo uvuze u Rwanda wumva iterambere, wumva ibintu byinshi bitandukanye, wumva ubumwe n'ubwiyunge, wumva umutekano, wumva byinshi. Icyo rero nakangurira abanyarwanda bagenzi banjye bari hirya no hino, urubyiruko, abakuru, ni uko bahitamo neza kugira ngo dusigasire ibyo twagezeho kandi tunubake n'ibindi, cyane cyane ko twagiye dushyiraho na za vision zitandukanye, nk'ubu nka vision 2050, ngira ngo naho umunyarwanda noneho azamaze kurenga cya kigero icyo ba Eric Sangwa bavugaga, aho atangiye gutekereza gushora imari no mu bindi bihugu. Ubwo rero nabakangurira kuzitabira bakatora hakiri kare, bakubahiriza amabwiriza asabwa na NEC kugira ngo amatora azagende neza. Ndumva rero nta kindi navuga usibye gukomeza kubibakangurira nk'umwe mu bayobozi, tugakomeza dukangura kuzageza kuri uwo munsi w'amatora. Murakoze. Murakoze cyane Renatus. Reka tujye kwa Juliet Mushabe. Murakoze. Icyo numva nanjye nabwira abanyarwanda ni ukubakangurira, nk'uko bagenzi banjye bamaze kubivuga, ni ukubakangurira kwitabira amatora. Tureke kwishyiramo ngo umukandida wacu ngo amatora ngo yararangiye, ngo ni ukutegereza wa munsi nyine wo kugira ngo nyine ubukwe bube. Reka abatwumva bose babyitabire, tuzagerereyo ku gihe, tuzitabire turi benshi kandi tuzatore umukandida ukwiye, ufite ibyo azamarira igihugu, ibyo azamarira abanyarwanda. Cyane cyane ntandukiriyeho gatoya, njye nkigera muri iki gihugu mu myaka 15 ishize, u Rwanda abantu barakubazaga ngo uva he, wababwira ngo uva mu Rwanda. Ikintu cyarangaga u Rwanda ni icyarangaga u Rwanda nuko turazi muri 1994 ibyabaye mu Rwanda nibyo tuzi ku Rwanda. Ariko ubu ngubu umuntu yakubajije akakubaza ngo u Rwanda ngo uva hehe, utemva mu Rwanda, ahita bavuga bati u Rwanda ruyobowe neza, u Rwanda rufite umutekano, u Rwanda rufite isuku. Nibyo bintu birimo kuranga u Rwanda kugeza ubu ngubu. Ni nabyo nifuriza abanyarwanda bose kuzatora. N'ubundi ntago niba kwababaza, murambabarira, ariko n'ubundi gutora umuntu ubifitiye ubushobozi, umuntu ubifitiye ubumenyi, umuntu ubifite n'ubundi wa muntu uha igihugu agaciro, agaha igihugu abanyarwanda, afata abanyarwanda bose mu kigero kimwe. Njye nicyo nifuriza abanyarwanda bose kugira ngo ari we muntu bazatora. Murakoze. Hanyuma Patrick Tunga. Ndumva nanjye nk'uko abashuti banjye babivuze, nanjye ni gushishikariza abanyarwanda kwitabira amatora, kuko uruhare rwa mbere rw'umuturage mu gutera imbere kw'igihugu mu kwitabira amatora. Bose itariki 14 z'ukwa karindwi harabura icyumweru n'umunsi umwe mu Rwanda, twe n'icyumweru cyuzuye. Twese tuzitabira amatora kandi tuzatore dutekereza gutera imbere kw'igihugu cyacu. Turebe neza abazatugezayo ibyo batwemereye, noneho tuzabyitabire kandi tukitabire turi abantu benshi cyane. Murakoze. Turabashimiye cyane abahagarariye diaspora nyarwanda, community nyarwanda muri bino bihugu bya Australia ndetse na New Zealand. Reka tugaruke kwa nyakubahwa ambasada. Mwebwe n'ubuhe butumwa mugenera abanyarwanda bari muri Singapore, bari muri Australia ndetse na New Zealand? Icya mbere ni ukubashimira
uburyo no mu bijyanye no kwitegura amatora bitabiriye ibyo twabasabaga kwiyandikisha, kwiyimura kuri lisiti z'itora, bakareba ko aho ibiro by'itora biherereye, aho bashobora kugera bazabikora babikoze neza kandi ku bwinshi, ariko n'abari badafite bakiri mu nzira zo gushaka ibyangombwa by'u Rwanda, aho twabahaye uburyo bwo kwiyandikisha, nabo barabikoze kandi babikora neza. ndagira ngo mbanze mbashimire, ariko cyane cyane nshimira abayobozi ba za kominote zose dufite muri iki gihugu, uburyo babikoze bakabikorana mu bwitange kandi bagafasha abanyarwanda kubikora. Ariko ubutumwa nabaha bukomeye ni ukuvuga ko gutora ni uburenganzira umunyarwanda wese ahabwa n'itegeko, ariko ni n'inshingano, kuko ni igikorwa gikomeye gifasha kugira ngo umunyarwanda atange ijwi rye ku bazamuyobora. Umuyobozi niwe ufasha igihugu kukigeza aho dushaka ko kigera. Nagira ngo rero mbashishikarize kuzitabira amatora. Ku munsi wo gutora twakoze uko dushoboye kugira ngo hashyirweho ibiro by'itora hafi hashoboka ha buri wese. Amakuru barayazi, abategura bariteguye. Abantu rero bongere basabe bazajye gukora ubwo burenganzira bwabo kandi n'inshingano bagomba gukora nk'abanyarwanda, nabo dushinzwe tureberera kandi tugomba kwitaho. Uri umunyarwanda rero ugomba gutanga ijwi ryawe kugira ngo ugire uruhare mu miyoborere y'igihugu cyawe mu gihe kiri imbere. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu ni cyane cyane ku rubyiruko, abagiye gutora bwa mbere, Shira na bagenzi be benshi dufite muri iyi region. Ngira ngo ibyishimo byinshi kubona iyo ukura ukageza igihe uvuga ati nanjye nzagira uruhare mu buyobozi uzajyaho. Ni ukongera kubabwira ko ni ugutora yego, ariko ni ukwitegereza neza, gukoresha iyi minsi abakandida bari kwiyamamaza mu kumenya neza abakandida bazatora abo ari bo n'icyo bazageza ku gihugu. Ariko ayo mahirwe umunyarwanda aba ahawe kandi ukiri mutoya yo kwitorera umuyobozi, twizere ko urubyiruko bazayakoresha neza, bagatora bakaboneka kare, bagatora kandi bagatora neza barebye abakandida, barebye n'imigambi yabo. Nagira ngo namwe mbashimire Richard, mwatwakiriye muri iki kiganiro n'ibitangazamakuru bibiri byatwakiriye n'abazadukurikira, ariko cyane cyane na bagenzi banjye abanyarwanda turi kumwe muri iki kiganiro. Murakoze. Hari abagiye bavuga ko kwiyimura kuri lisite y'itora byabaye nk'ibigoranamo. Hano muri Amerika batubwiye ko umunyarwanda uwo ari we wese, waba ufite indangamuntu, waba ufite pasiporo cyangwa se ikarita ya diaspora, ushobora kugenda ukayerekana ugatora. Sinzi niba umunyarwanda wenda utarabashije kwiyimura, mwamubwira iki? Twagize amahirwe yo kubana namwe ambasada, mwamubwira iki umunyarwanda utarabashije kwiyimura? Abenshi ngira ngo barabikoze, byarakozwe kandi neza ku mubare ushimishije. Twizera ko abenshi byakozwe, kuko hagiyeho no kubafasha ku buryo budasanzwe, yaba abakozi ba ambasade, ariko cyane cyane n'aba bayobozi ubona ba kominote bagiye bafasha abanyarwanda kwimura kugira ngo bikorwe neza. Ariko ntekereza ko rero hazabaho kesi nkeya z'abantu batimuye, ariko biramutse bibayeho umuntu akaba atarimuye, atagize amategeko ahari yemerera umunyarwanda wese gutora, icyo gihe abantu babikurikirana. Ariko dutekereza ko abenshi byakozwe kandi byakozwe neza, gusa nyine bitanakozwe wenda ku buryo twavuga navuga mu cyongereza buri reya, icyo gihe cy'amatora nikigera bazabikurikirana nk'ibisanzwe. Twagarutse ku bijyanye n'urubyiruko, ngira ngo namwe muri umwe mu bayobozi b'urubyiruko, cyane cyane njye nishimira ko banziranye n'umuyobozi nk'amwe, kandi biduha icyizere, bidutera akanyabugabo kumva ko hari umuyobozi wenda muziranye mu kigero cy'imyaka yawe, bituma nawe wumva hari icyizere. Nanjye ndabashimira, muduha inspiration. Murakoze cyane, murakoze. Igihugu cyacu giha ijambo urubyiruko akiri bato, kuko ari bo Rwanda rw'ejo. Twese twishimira kugira uruhare mu iterambere ryacyo uko dushoboye. Nanjye ndabyishimira ku giti cyanjye,
ariko kugira ngo namwe mwese nawe ubona hano hose buri wese abashyira hake kugira ngo igihugu cyacu gikomeze gutera imbere. Okay. Turabashimiye cyane namwe mwakomeje gukurikirana gahunda za One Nation Radio ndetse na Rwanda Abroad, ni ibitangazamakuru byo muri Amerika bibagezaho ubuzima bw'abanyarwanda muri diaspora, imibereho y'abanyarwanda muri diaspora. Twaganiraga ku myiteguro y'amatora muri diaspora nyarwanda. Uyu munsi tukaba twari kumwe na nyakubahwa Jean de Dieu Uwihanganye, akaba ari ambasaderi w'u Rwanda muri Singapore, ariko akaba ahagarariye n'ibihugu bya Australia ndetse na New Zealand, aho yatubwiraga uko imyiteguro imeze. Twari kumwe kandi n'abanyarwanda bahagarariye bayobora za kominote z'abanyarwanda muri bino bihugu. Twari turi kumwe na Eric Sangwa, ari muri New Zealand. Eric, ndagushimiye cyane. turabashimiye cyane namwe. Twari turi kumwe kandi na Hannington Kizungu, ayobora community nyarwanda muri New South Wales muri Australia. Ndagushimiye cyane Hannington Kizungu. natwe turabashimiye kandi ubutumire mwadutumiyemo mwakoze cyane. Okay. Twari kumwe kandi na Renatus Murindangabo, ari muri Queensland muri Australia. Turabashimiye namwe cyane Renatus kuri kino kiganiro twagiranye. Juliet Mushabe ari muri Perth. Turagushimiye cyane Juliet. mwakoze. Patrick Tunga, turagushimiye cyane muri Victoria muri Australia. nawe mwakoze cyane. Okay. Turagushimiye cyane nawe Shira Umwari, ukaba uzatora bwa mbere uri muri New South Wales muri Australia. mwakoze cyane. Okay. Ndabashimiye cyane namwe nyakubahwa ambasada, kuba mwabashije kwigomwa akanya kanyu mukabana natwe muri iki kiganiro ndetse mukaganira. Murakoze cyane Richard, irakoze, murakoze rwose kuba mwadutumiye n'ikiganiro cyiza twagiranye uyu munsi. Okay. Turabashimiye cyane, ubwo ikiganiro ukuri wacu ni ku cyumweru gitaha. Murakoze, ciao, bye. Bye. Bye bye. Bye.